Ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, mwege mukurikira iyi channel ya Rukundo Mujyumbi. Imana ibahe umugisha, turabakunda kandi turabishimira, kandi tubasengesha uko bwije n'uko bukeye. Mfite amagambo y'Imana Imana yampaye, ariko mbere y'uko tuyasoma, reka dusenga Imana. Uwiteka Nyakubahwa Imana, nyemerere aya magambo tugiye kuganira atugire umugisha, kandi buri muntu wese yitekereza amenya aho ibihe bigeze, buri wese mu rwe ruhande. Data wa twese afate umwanzuro wo kumwumvira mu izina rya Yesu, amen. Yesu ahimbazwe cyane, Yesu ahimbazwe. Uyu munsi tuyaganira amagambo y'Imana n'ubundi nk'uko bisanzwe, tuyaganira afite intego avuga ngo: "Umunsi w'Uwiteka Imana uri bugufiya, ube maso." Turasanga muri Maraki, ni ibice 3 ku murongo wa 19. Hagira hatya hati: "Dore hazaza umunsi utwika nk'itanura ry'umuriro, abibone bose n'inkozi bazabishimwe, maze habe umunsi uzabatwika bashire. Niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Ntuzabasigira umuzi cyangwa ishami. Ariko mwebweho abubaha izina ryanjye, izuba ryo gukiranuka rizabarasira rifite gukiza mu mababa yaryo, maze musohoke mukinagire nk'inyana zo mu kiraro, kandi muzaribata abanyabyaha hasi, bazaba ifu munsi y'ibirenge byabo ku munsi nzabikoreraho. Niko Uwiteka Nyiringabo avuga." Reka twongere andi magambo dusanga mu Byahishuwe Yohana. Byahishuwe Yohana ni ibice byaho 21, 21 ku murongo waho wa 4: "Izahanagura amarira yose ku maso yabo, kandi urupfu ntiruzabaho ukundi, kandi umuborogo cyangwa gutaka cyangwa kuribwa ntibizabaho ukundi, kuko ibya mbere bishize." Nimwakire neza ijambo ry'Imana. Uyu munsi ijambo nzanye ni ijambo rivuga ngo twitegure, tube maso, kuko umunsi w'Uwiteka Imana uri bugufi. Maraki ni umwe mu bahanuzi bato bavuga muri Bibiliya wahanuye amagambo akomeye kandi y'ubwenge, avuga ndetse ageze kwa kino gice cyaho cya gatatu, yahanuraga abwira abantu ibyaha byabo, ariko anabamenyesha cyane ko umunsi w'Uwiteka Imana uri bugufi. Nanjye mpabwira ijambo, intego iravuga ngo: "Uwiteka cyangwa bene data, tube maso, kuko umunsi w'Uwiteka Imana uri bugufi." Icyatumye Maraki avuga buriya buhanuzi bukomeye, avuga ku by'iminsi y'imperuka, avuga no ku munsi w'Imana y'ukuri bugufi. Bene data, twabwiwe kenshi ko Yesu azaza. Abantu benshi turabikerensa, ntitwabyumva, ariko twari dukwiye kongera kwisuzuma, tukareba, tugatekereza neza, kuko umunsi w'Uwiteka Imana uri bugufi. Inkozi z'ibibi n'abibone bose ngo bazabishimwe bashire ku munsi w'Uwiteka. Ariko ageze hepfo yavuze irindi jambo rikomeye, aravuga ngo: "Mwebwe abubaha izina ryanjye, izuba ryo gukiranuka rizabarasira rifite gukiza mu mababa yaryo." Ndakwifuriza, mwene data, kwakira Yesu kandi ukareka n'ingeso mbi wari ufite zitanejeje Imana, kugira ngo ucike uhunge umujinya uzatera. Yohana nawe yabihanuye 21, Ibyahishuwe Yohana 21 ku murongo wawo wa 4, ku bantu noneho bazaba baririmbye Uwiteka Imana. Icya mbere ngo Imana izahanagura amarira yose ku maso, kandi urupfu ntiruzongera kubaho ukundi. Izina ry'Uwiteka Imana nishimye cyane. Amarira umuntu wese, nubwo turi kurira, bene data, iyi si yuzuye amarira, imfubyi ni nyinshi, kubura ubushomeri buhageze kuba bwinshi, ibyaha bimaze kuba byinshi, amarira abantu bafite mu nzu, gusenya ingo biri kuba kenshi. Ariko ayo marira yose mufite, ijambo ry'Imana twasomye ryatubwiye ngo Imana y'ubwayo izahanagura amarira ku bantu bayo, kandi urupfu ntiruzongera kubaho ukundi. Izina ry'Uwiteka Imana nishimwe. Uru rupfu narwo tubana narwo rutuza. Wowe rero ugize umugisha kumva rino jambo, icya mbere nkumenyesha ko umunsi w'Uwiteka Imana uraje. Umunsi w'Uwiteka Imana ntabwo uzatoranya uzaba uri umwirabura, uzaba uri umuzungu, uzi. Ikindi cya kabiri ni uko hari umudendezo cyangwa kuruhuka imihati bigiye kuba ku bantu bizeye Imana. Niyo mpamvu nagushishikariza rero, wowe uri mu bibi, va mu bibi ujye mu byiza. Nawe kandi uri mu byiza, komeza umugambi mwiza wo gusenga Imana no kubana nayo. Turashoje n'ubuhanuzi Malaki yavuze, kandi buri muntu wese Imana imuha imbaraga zo gukora neza, kuko abibone n'inkozi z'ibibi, abo bose abo Imana irabazi. Ariko mwebwe ngabubaha izina ry'Uwiteka Imana, mwebwe abari kubaha izina ry'Uwiteka Imana, izuba ryo gukiranuka rizabarasira, rifite gukiza mu yanyu. Izina ry'Uwiteka Imana rishimwe. Imana ibaha umugisha, Imana ibagire neza, kandi mu byo mukora byose mugire guhirwa mutekereje yuko umunsi w'Uwiteka Imana uri bugufi. Sawa, mwakoze. Amen, amen, amen. Shalom. Ziko nzuba izina ryanjye nyitaba, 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 ziko nzuba izina ryanjye nyitaba.